Ni mu rugomero rukoreshwa mu kuhira umuceri ruherereye hagati y'umurenge wa Kigabiro na Mwurire. Aha abasore babiri bari mu bwato nyuma bakaza kurohama maze umwe muri bo witwa Maisha Samuel wari umukozi ushinzwe umutekano w'uru rugomero bikarangira yitabye Imana naho mugenzi we akabasha kurohorwa nk'uko bamwe mu baturage bari hafi ubwo impanuka yabagaba bigarukaho byabaye ndahanga ibyo bintu. Yewe ejo nakoze hano mu gusenda twasura mu gusenda dukora umugabo w'umukire nyine. Nyuma yuko tumaze gukora tuza gushaka isukanga ko byari mu bintu by'inyana by'imiti hagati ya saa cyenda n'igice twaje ahangaha dire kuri umwana none arindi gihe hariya ubwo rero abana biriwe muri amazi bazenguruka bakuramo isuku barabakozi b'uru ruzi mu bigaragara ntabwo ijya baha akazi ariko niko bimeze byanjye umwana avuye hakurya hariya bari babiri umwe yari ku bwato buriya yari imbere undi ari inyuma noneho uri imbere bagezemo hariya ngariya arahaguruka yarimo nkaraba afata ingashyo agira atya haragashya agashyi agize gutya amurusha imbaraga arusha imbaraga uri inyuma ni ukuvuga ngo nta mazi yarazi namba ubwato bwa tetiriyari bose batakaramo mu gutakaramo rero uwuzi koga bwite wari utwaye ubwato yamubwiye ngo hagarara neza ufate ubwato ku manywa uko utagomba nari mpayide nari hariya twari benshi aha ngaha aroga araza uwo mugabo wakwiye waje kumurohora idendi yinjiye mu mazi ajya kurohora ugiye kuva mu bwato hakurya hariya uwo yazaga yagiye gutaha byarangiye rero urimo kuza abuze imbaraga abuze imbaraga noneho umugabo yitwa nde edende aramubwira ati ihangane utere magazi oga amagazi uzi aragaramaza amagazi biramunanira ati aramubwira ati ireme turebe ari irema biramunanira birangira acuriye ahangaha haguyemo umuntu ariko nta nubwo ari nawe wenyine ahangaha ntabwo hashobora gushira umwaka hano iki kintu kitishe umuntu ariko hari abajyamo ngo biyahuye ese uyu nawe uko byagenze uyu nguyu we ni nk'impanuka yahuye nayo kuko yari afitemo akazi hano akoramo ashinzwe kurinda iki kiyaga ariko urumva ko yaguye mu bwato nibwo bwahamucubijemo nyine amazi amurusha imbaraga arapfa yari ari mu kazi nyine n'impanuka yahuye nayo niwe wari uzi koga ariko ahantu yaguyemo hariya ni na harehare kuko bagiye bashyiramo n'ibiti hariya bafashe ku bwato kugira ngo bamukuremo bagashyiramo uruti rufite nka metero nk'eshanu rwose rukarengerwa urumva ntabwo yari kubasha kwikuramo mugenzi wanjye wari uri hano amisha imyenda arampamagara kuri telefone n'igihunga cyinshi ati ntabariza wa muhungu wari uri hano wakoreraga hano kuri iki kiyaga yapfu ararohana ubwo nanjye nahise nkoresha uko nshoboye mpamagara ubuyobozi bw'umudugudu wacu aya makuru kandi yemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyagasenyi Evariste Ndarihorana aho yavuze ko nubwo abasore baruhamye nta bikoresho by'ibanze bari bafite asaba umuryango ushinzwe izi ngomero kurushaho kwita ku bakozi intebe uriya babahaye akazi nabo bakabaye barabanje kureba ko abo bantu nibura iby'amazi babizi banabimenyereye kuko urabona ahantu nk'ari ari umuntu usanzwe uzi koga yakoga akavamo ntabwo ari kuva aho barohamye no kugera ku nkombe ntabwo ari ahantu harehare cyane ku buryo atari koga ariko kubera ubwo bumenyi bukeya nuko byagenze bibaye byiza bajya bareba abantu bafite ubumenyi bwo mu by'amazi arumva abo ngabo babahaye akazi nawe urumva bagakwiye no kubashakira n'ibikoresho bagakwiye no kujya mu mazi yambaye n'ijire urumva nta jire bari bambaye ubwato burapfumutse urumva ntabwo nabo bari abo bakozi ntibari bitaweho ntabwo bahawe ibyangombwa bibafasha mu kazi. Ni mu gihe ku murongo wa telefoni umuyobozi w'umuryango w'abakoresha amazi Dukuzeyezu Erneste yabwiye umunyamakuru wa BTN TV ko bari bakiyubaka ariko bakaba bagiye gufata ingamba nshya zirimo no gushakira ibikoresho abakozi babo ku buryo bwihuse mu kwirinda ko hagira uwongera kuhatakariza ubuzima bo ingamba twafashe ni iz'uko
mu buryo bwihuse kuko tumaze kubona ko impanuka yabaye wenda ikaba bigaragara ko harimo muri bimwe byabaye muko kugira ngo impanuka ibe twahingamba na twafashe nuko mu buryo bwihuse ku musanzu ugiye kuboneka harimo kugura ubwato bushyashya no kugura amajire jacket zo kujya uri muri patrouille niki agomba kuba yambaye ikindi wenda nakongeraho nk'ukije nk'uko bagwaye amakuru nuko ubwo hari ubundi buryo bwe tugiye kuvugana n'abakozi igihe cyose afashe undi muntu wundi utari mu nshingano utari mu kazi utadafitanye amasezerano kumujyanamo n'ibintu byo kumuha nk'umunyenga n'iki byose ibyo bintu ari ibintu biteza ikibazo ko tugomba igihe cyose byajya bigaragara tugiye gushyiramo mu masezerano twagiranaga ko bagiye kujya igihe yakoze ibinyuranyije n'amabwiriza tumuha agomba kujya acibwa amahenda amande kugira ngo ibyo bintu bicike kuko urumva uwo muhungu wundi bari kumwe ntabwo tuzi uburyo bari kumwe nta masezerano dufitanye kuko mugenzi wundi bakora nawe ntabwo yarahari yari yasabye uruhushya yasimbukiye mu rugo gatoya. Maisha Samuel witabye Imana akaba ari mu kigero cy'imyaka 22 aho yavukaga mu murenge wa Ruona mu karere ka Rwamagana naho mugenzi wa Habyarimana bari kumwe ubwo ubwato bwa Ruhamaga akaba yabashije gutabarwa. Fulgence Mubashankwaya, BTN TV, mu mudugudu wa Gahonogo mu kagari ka Nyagasenyi mu murenge wa Kigabiro mu karere ka Rwamagana. Ubu bukangurambaga bwiswe Tera Imbere Mworozi buzamara icyumweru aho mu karere ka Gatsibo bwatangirijwe mu murenge wa Rwimbogo aho inzego zitandukanye z'ubuyobozi zabanje gusura aho aborozi bakusanyiriza amata yabo mu murenge wa Rwimbogo nyuma yaho basura aborozi batandukanye babigize umwuga barimo na mukecuru Rusiana uvuga ko ubworozi bwa bukomora ku babyeyi be dore ko ngo yavutse borora. Banyita mukecuru Rusiana, hanyuma rero uko norora inka zanjye ndazorora nkazikingiza nkaziteza ishinge nkazahirira kugira ngo zimererwe neza kuko izuba iyo ryaje zimererwa nabi kandi ntabishaka. Kuva mvutse navutse iwacu borora uwo mwuga n'ubuhinzi nabikuriyemo byombi ndabikunda cyane. Nyuma yaho inzego z'ubuyobozi zagiranye inama n'aborozi bose bo muri uyu murenge muri rusange aho aborozi bari bitabiriye inama bavuga ko ibyo bigishijwe bigiye gukomeza kubafasha. Ibyo nungukiyemo ni ukudushishikariza ubworozi bwaduteza imbere no kuba tugiye kubona n'izindi nkunga zidufasha mu korora zijyanye n'ibikoresho bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi bigomba kuduteza imbere. Nk'ubu tumaze kumva yuko tugiye kubona traktor y'ubuhinzi izadufasha guhinga ubwatsi bw'amatungo bikarushaho kuzaduteza ubworozi bwacu gutera imbere natwe bukaduteza imbere. Inyigisho twakuyemo ni uko icya mbere batubwiye ko nyine tugomba gushaka turakita nyine zihinga ubwatsi zikanabuhunika. Nituramuka tubikoze byatugirira akamaro kubera ko ubwatsi bwaba bubonetse kandi nyine bukanahunikwa naho ubundi mu gihe cy'icyanda wasanga inka zacu zisonza. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo Bwana Gasana Richard avuga ko ubu bukangurambaga bugiye gukura umworozi aheza yarari bukamugeza aheza kurushaho. Mu karere kacu rero kimwe no mu ntara twatangije icyumweru cyo gukangurira aborozi kumva yuko ibyo bakora bashobora kubikora kurushaho. Barabikora ariko babikora kurushaho bakabona n'amafaranga menshi aturutse muri ubwo bworozi. Tukabagira inama mu bijyanye no kuvugurura icyororo batera intanga korora mu biraro kwahira ubwatsi no kuba babuhinze birumvikana bakagabura ubwatsi bufite intungamubiri zitanga umukamo. Ikindi tukanababwira n'amahirwe ahari igihugu gitanga kubona amamashini asya kubona imashini zizinga ubwatsi kubona amazi mu nzuri uburyo bagomba kubyitwaramo kubona za hangari hari imishinga itandukanye ibikora n'uyu munsi turaba dufitanye inama nabo kugira ngo tubasobanurire iyo mishinga itandukanye ishobora kubunganira kugira ngo bwa bworozi buve aheza buri
ariko bujya heza kurushaho. Aha yakomeje agira inama zitandukanye aborozi zishobora kubafasha kongera umusaruro wabo, ndetse abibutsa ko aribo bagomba gutera ya mbere aho gukomeza guhanga amaso leta. Ubutumwa bwa mbere no kumva yuko kugira ngo ubworozi buteze umuntu imbere atari leta yonyine, ahubwo nyirubwite agomba kubigiramo uruhare ku kigero kinini cyane, akumva yuko inka nyinshi ashobora kuzigabanya, izisigaye akazibonera amazi, izisigaye akazibonera ubwatsi. Ubundi bukangurambaga turimo gukora nuko tubabwira ngo kugira ngo igikamwe nuko irishiriza ahantu hamwe, kororera mu biraro, kubaka ibiraro binini, umwanya w'inka 50 ugashyiramo 20 zikaguha amata arenze nayo inka 100. Nubwo bufatanye rero, ariko cyane cyane tubwira umworozi ngo kugira ngo utere imbere, kugira ngo wororukire, kugira ngo ukire utunganirwe, ntabwo ugomba gutegereza leta gusa. Leta hari ibyo izakora, ariko igomba kugusanga hari ibyo wakoze byinshi kurushaho. Ubu bukangurambaga kandi buri gufasha aborozi gushyira inka mu bwishingizi, ndetse ari nako bazikingira indwara zitandukanye, mu gihe biteganyije ko bugomba kuzarangira ku itariki 14 z'uku kwezi kwa mbere, aho aborozi mu bice bitandukanye bagomba kuzasurwa n'impuguke mu bugendanye n'ubworozi, bakigishwa uko bashobora gukomeza kwiteza imbere, ndetse by'umwihariko bigishwa n'uko bashobora kurushaho guteza imbere ubworozi bwabo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.